nzamukunda mukundoze iteka ryose. Ayo ni amagambo avuye mu mutima we, ati nzamukunda mukundwa akaze ubwo ngo iteka ryose na ku iteka ryose iteka ryose. Amina. Hanyuma reka nsabe muteteri. Muteteri ndabizi ijwi ryo ni ritoya ariko nawe gerageze, niba uzamukunda imyaka itatu bitubwirira ariko niba ari iteka ryose nabwo ntacyo. Nzagukunda ngukundwa wakaze mutware mwiza. Yakaba yavuze ati wowe gatabazi Danieli, ariko Bibiliya iravuga ngo abatazi iby'urukundo bavuga bo bihebeye. Umwe ati jyewe sinteze kumuvuga nzamutsinda nk'abakuru. Urumva atazi ubwenge mwamba ukomeye amashyi koko. Emotiki ngaho umuhobere rwose Daniel, uhobere uherereyemo rwose utindeho nuko Imana umara akanya witse umutima ugira uti aya mashyi njye numvishije ni make ntiyahoza n'uruhinja ruri kurira n'impamo y'Imana muyongera ako kantu. Ako kantu mpaye mbona ni sawa. Ni sawa cyane. Hanyuma reka dusabe, hano turi kumwe n'abakozi b'Imana benshi. Turi kumwe.